Hallelujah. Alléluia. Twongeye kubakira bene data muri Zion Temple. Nous vous recevons encore une fois dans Zion Temple. Twongeye kubakira abari ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Nous recevons ceux qui nous suivent sur différents réseaux sociaux. Abari kuri radio na televiziyo. Ceux qui sont à la radio ou à la télévision. Mwese mugubwe neza muri ibi bihe by'amasengesho y'iminsi 40. Sentez-vous à l'aise dans cette période de prière, de jeûne de 40 jours. Ubu tugeze ku munsi wa 20. Nous arrivons au 20e jour. Tugeze hagati neza mu gikorwa. Nous sommes au beau milieu de notre prière. Turagenda tubona ikiganza cy'Uwiteka hagati muri twebwe. Et nous voyons la main de Dieu jour pour jour au milieu de nous. Mugubwe neza rero. Sentez-vous à l'aise. Imana iri kumwe natwe. Dieu est avec nous. Dufite isezerano rivuga ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye hamwe bambaza Uwiteka, Imana ibiri hagati yabo. Nous avons la promesse qui dit que là où 2 ou 3 personnes se réunissent en son nom, Dieu est au milieu d'eux. Uwo mubare turawurengeje cyane. Nous sommes plus que 2, plus que 3. Kandi turumva mu mitima yacu umwuka w'Imana ari kumwe natwe. Et nous sentons dans nos cœurs que l'Esprit de Dieu est avec nous. Imana Data iri hagati muri twe. Dieu le Père est avec nous. Imana Mwana iri hagati muri twe. Dieu le Fils est avec nous. Imana Mwuka Wera iri hagati muri twe. Et Dieu le Saint-Esprit est avec nous aussi. Mukomeze rero mu gusenga ubudasiba nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira. Continuez à prier sans cesse comme nous le dit la parole de Dieu. Ntimucibwe intege n'ibyo mubonesha amaso yanyu. Ne soyez pas découragés parce que vous voyez avec vos yeux physiques. Kuko Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Car Dieu est de notre côté. Tutarakomeza amasengesho yacu. Avant de continuer notre prière, twifuzaga guha umwanya intumwa Apôtre Paul Gitwaza. Nous voudrions donner la place à l'apôtre Paul Gitwaza kugira ngo agire icyo atubwira Imana yashyize ku mutima we. Pour qu'il nous dise ce que Dieu a mis sur son cœur. Imana ibahe umugisha. Que Dieu vous bénisse. Amen. Amen. Ndabasuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Shalom. I greet in the name of our Lord Jesus Christ. Shalom. Uyu ni umunsi wacu wa 20 mu kwiriza no gusenga. This is our 20th day in our prayer and fasting. Ukwezi kwa 11 itariki ya 5. The month of November on the day 5th. Umwaka wa 2020. Year 2020. Turaganira uyu munsi kubwo busabane bwiza mu matorero yacu ndetse n'andi makominote ya Kristo. We're going to talk today about harmony and a good relationship within our churches and the other denominations. Hari ubwo mwarimo arwana intambara y'amadini. Have you ever fought religious wars between churches? Ibaho. Yes. Hano muri Amerika. Exists. Hano muri Amerika. Here in America, hari umugabo wari ufite urusengero runini. There was a man who had a mega church. Noneho akaba aturanye n'undi ufite urusengero ruto. And he had a neighbor who had a small church. Bukeye bagiye gusenga ku cyumweru basanga hari abantu baje bamenagura inzugi z'urusengero, bamenagura urusengero rwari rufite indorerwamo, baramenagura byose basanga urusengero barakubise hasi. So one morning when they were going to church, they found that all the windows, glass windows, have been broken and destroyed. Barongera baragubaka. Then they restored the windows. Bashiramo amakamera. They installed new cameras or security cameras. Nyuma baza kubona barimo basenya urwo rusengero rwabo, ari abava ku rindi torero ryarawe iruhande rwabo, itorero ritoya. Then they realized through those cameras surveillance that the people who were breaking those windows were the church members of the neighboring church. Noneho abandi batereka dusenge na amadayimoni niki, ariko pastor arababwira atoya, ngewe ndagira ngo tumugemurire mushumba mugenzi wanjye, tumuganirize, tumufashe turebe ibibazo bafite ubukene bafite tubikemure. But the senior pastor said,
Some people say that we should maybe take him to court or we should pray for him because he has demons. But the senior pastor said, no, let us go and visit him, visit this pastor and his congregation and take something for them. Pasiteri rero wa rya torero rinini bakunda gusenya aragiye n'umudamu we bikoreye impamba baragemura bajyana sheke yo guha mugenzi wabo ndetse n'imyenda. So the senior pastor of the church, the mega church which were experiencing problems, him and his wife, they go and visit the pastor of that small congregation. They gave him some envelope with money and also some clothes and some other donations. Nyuma y'igihe bamaze kuganira kumvikana rwose amahoro araza ntibongeye gusenya iryo torero. So after sometimes after they have restored their relations, had good relations, the church never experienced again any destructive issues. Wakwibaza ati byatewe niki? So you might ask yourself, what caused this peace to be restored? Byari byaratewe n'ishyari mugenzi we yari afite kuko itorero rye ritakura cyane akagira ishyari mugenzi we w'itorero rikura. So the reason behind was the jealousy the pastor was leading the small congregation had for the bigger mega church. Ariko nyuma yo kuganira no kumuha amafaranga no kumwambika ndetse no kumufasha muri bije bari bafite itorero ryabo, impaka zirashira, umunezero uraza, amahoro araza, ubwumvikane ubusabane biragaruka. But after he visited them and had a conversation, gave him some financial support and some donation, clothing, peace was restored, the good relationship was restored between these two churches. Urumva rero ko abantu mu byukuri hari impamvu nyinshi abantu badashobora kumvikana ndetse n'itorero rimwe ryumvikana n'irindi kubera impamvu z'ishyari cyangwa se ibindi bintu Satani aba yabateje. So you understand that people might have these tensions and the issues between them because of the issues of jealousy and envy, and also because of some other stripes that Satan might sow in their midst. Uyu munsi rero turi busengere isengesho tujyamo cyane ariryo riri mu mutwe wacu uvuga ngo ubwumvikane n'ubusabane bwiza hagati y'amatorero atandukanye. So today's prayer is going to focus on harmony and good relationship with other denominations. Abaefeso igice cya 4 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5. We are reading from the book of Ephesians chapter 4 verse 1 to 5. Bibiliya iravuga ngo nuko ndabinginga njyewe imbohe y'umwami Yesu ngo mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe. I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. Mwicisha bugufi bwose, mufite ubugwaneza bwose no kwihangana. Mwihanganirana mu rukundo. With all lowliness and gentleness, with long suffering, bearing with one another in love. Mugire umwete wo gukomeresha ubumwe bw'umwuka umurunga w'amahoro. Endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Hariho umubiri umwe n'umwuka umwe kuko mwahamagariwe ikiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. There is one body and one spirit, just as you were called in one hope of your calling. Hariho umubiri umwe n'umwuka umwe kuko mwahamagariwe ikiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. There's one body and one spirit, just as you were called in one hope of your calling. Hariho umwami umwe no kwizera kumwe n'umubatizo umwe. One Lord, one faith, one baptism. Hariho Imana imwe ariyo data wa twese udusumba twese uri hagati yacu twese kandi uturimo twese. One God, one and Father of all, who is above all and through all and in you all. Urumva ko nta mpamvu ifite abantu gushwana, dufite data umwe twese. You understand we should not have any conflict. We have the same Father. Kandi uyu data umwe aradusumba twese. He is above all. Kandi uyu data ari hagati yacu twese kandi aturimo twese.
He is through all and also he is in you all. urumva rero nta mpamvu yo kurwana muri abana b'inzu imwe. So there's no reason for you to have antagonism and issues of relationship when you are children of the same house. turi umubiri umwe, We are the same body. dufite umwuka umwe, One body, one spirit. twahamagariwe ikiringiro kimwe, Or you have been called for one hope. dufite umwami umwe, And the one calling, we have one Lord. dufite kwizera kumwe, We have the one faith. dufite umubatizo umwe, We have even one baptism. tukagira data umwe. And the one God. nta mpamvu yo kurwana, So there is no reason for fighting. nta mpamvu yo kubuzanya amahoro. There's no reason for disturbing others. oya, Taking away tugomba their peace. gusenga cyane kugira ngo Imana izane ubumwe mu matorero. We should pray a lot, God, so God will restore harmony among denominations, abashumba bacu tugirane ubumwe, abashumba bacu bagirane ubumwe, so that church leaders, pastors will have harmony and unity. abakristo bacu bagirane ubumwe. That the congregant church members will have harmony and relationship. umushumba ntagenda asebya mugenzi we amuvuga nabi. So that one pastor will not go around slandering his neighboring pastor. umushumba ndaje ku gatuti ke ngo atangire avuge undi mushumba nabi imbere y'abakristo be. So that one pastor should not go on his pulpit and start speaking ill and negatively about his neighboring pastor. uwo mwuka tugomba kuwurwanya, So we need to fight against that uwo mwuka spirit. tugomba kuwusenya We have to dismantle that mu spirit izina rya Yesu. in the name of Jesus. tugiye gusengera ibi bikurikira, We're going to pray for the following points, ariko nawe hari ibindi ugenda wongeraho uko ukomeza usenga umunsi wose. but also yourself, you might add more prayer points as you're praying throughout the day ndetse no mu ijoro. and even the night. urasengera ubumwe hagati y'amatorero, We're going to pray for unity among churches, urasengera ubumwe bw'umubiri wa Kristo, unity as a body of Christ. turarwanya umwuka wo guhangana hagati y'amatorero, We're going to rebuke the spirit of competition among different denominations. turasenya umwuka w'urwango hagati mu bakristo, We're going to rebuke the spirit of hatred among believers. turasaba ngo haze umwuka wo kwihana n'umwuka wo gusaba imbabazi hagati y'abakristo n'amatorero. We're praying for repentance and forgiveness among church members. turasengera ubumwe n'ububyutse, We're praying for unity, for revival, kuko ahari ubumwe haza ububyutse. because wherever there is unity, it is easy to have a revival. igihe cyose ububyutse bwaje abantu bari hamwe, Always people experienced revival because they were unified. Bibiliya iravuga ngo bari hamwe ku munsi wa Pentekote, The Bible said they were in common accord on the day of Pentecost, hanyuma umwuka w'Imana aramanuka. and then the Spirit of God descended upon them. Amen. turasenga kugira ngo abatarakizwa bakizwe baze kwa Yesu hanyuma bayoboke urusengero. We are praying so that unbelievers will receive Jesus and come to church. Reka dusenge. Let us pray. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, In the name of Jesus Christ our Lord, turasaba mwami ngo uzane ubumwe hagati y'amatorero. Father, we pray that you bring unity among our churches. Wewe na data muri umwe, Lord Jesus, you know, Father, you are one, ndetse wifuza ko n'itorero ryawe riba rimwe. and you wish and desire that your church will be one. Umwuka w'ishyari, The spirit of jealousy, umwuka w'inzika, the spirit of strife, umwuka w'amacakubiri, the spirit of division, turawusenya mu matorero. we destroy that spirit Mu among izina our rya churches Yesu. in the name of Jesus. Umwuka wo gusebanya The spirit of slander, turawusenya mu izina rya Yesu. we destroy that spirit in Jesus' name. Umwuka wo kubesherana The spirit of backstabbing, mu izina rya Yesu turawukuraho. we destroy that spirit in Jesus' name. Umwuka w'amabwire n'amagambo y'ibinyoma turawusenya mu izina rya The Yesu. spirit of rumors and gossip, we destroy it in the name of Jesus. Mu izina rya Yesu In the name of Jesus. turasaba ibitangaza byawe data We pray for your miracles, oh God, kumanuka mu itorero ryacu ngiye cya Pentekote. to come down in our church as during the time of. Bibiliya iravuga ngo bose bari hamwe, The Bible says they were in common bari mu accord, mwuka umwe, in the same spirit. bafite icyerekezo kimwe, They had the same vision, bategereje icyo wababwiye. waiting upon your promise. Umwuka wera aramanuka ava mu The ijuru Holy Spirit came upon from heaven. arabuzura. He filled them. Reka natwe
natwe tuwe umwe, Let us be unified, tugire ururimi rumwe, so may have the same language, kuko dufite data umwe, because we have the same Father, dufite umubatizo umwe, same baptism, dufite kwizera kumwe, one faith, dufite umwuka umwe, we have one Spirit, dufite umwami umwe. we have one Lord. Turasaba ngo byose mwami natwe bidushireho tugire ubumwe. We pray, Father God, that you give us that unity and everything so it can be unified. Mana, abagore, abagabo, abahungu, abakobwa bose ubahurize muri wowe, umubiri wawe ubumwe wuzuye. Father, we pray that you bring together men and women, young men, young women, so unify them in you, oh God, may have unity. Turasenya umwuka w'urwango hagati y'amatorero. We destroy the spirit of hatred among believers. Turasaba umwuka wo kwihana no guca bugufi mwami mu itorero. We pray for repentance and forgiveness among our church members. Turasaba ngo twongerere abizera babe benshi mu izina ryawe Yesu. We pray, Father, that you increase those who receive Jesus and believers in our churches. Reka data ibyo tugusaba byose ubyumve. Father, we pray that you may hear our prayers. Itorero ryawe rigira ubumwe, uhuza amatorero yacu, Bring your churches in unity. uyagire amwe Mana, Make them one church, kuko niwe mutwe, because you are the head. ukaba umwami waryo, You are the Lord of ukaba the church, umukiza waryo. and you are the Savior. Turi abana b'umugabo umwe, We are the children of the same Father, b'umwami umwe, of the same King, b'umukiza umwe. the same Savior. Reka umutima w'urukundo Let the spirit of love no kwihangana and long suffering wuzure muri twebwe. be fill our hearts. Urakoze kutwumvisha We thank you because you have heard our kandi prayers, ubikoze mu izina ryawe and you have Yesu. done so in the name of Jesus. Amen. Amen. Uraza gusoma icyanditswe tugenderaho ni ibyakozwe n'intumwa 4:31. So this is our scripture for meditation. It is in the book of Acts, chapter 4, verse 31. Imana ibaha umugisha. May God bless you. Mwari kumwe na Paul Gitwaza. You were with Apostle Paul Gitwaza. amen. Amen. Imana ihe umugisha mubyeyi wacu Apotre Paul. Et que Dieu bénisse notre Père spirituel, l'apôtre Paul. Haleluya. Alléluia. Mwumvise ko ingingo y'uyu munsi ari uguhuza imikoranire myiza n'izindi denomination. Vous avez entendu qu'aujourd'hui, le thème, c'est de prier pour que les différentes dénominations religieuses aient de bonnes relations. Amen. Amen. Imikoranire myiza yacu n'abandi bene data bakristo basenga mu kuri no mu mwuka. Les bonnes relations avec d'autres chrétiens qui prient en vérité et en esprit. Amen. Amen. Twese turimo turashaka Imana bene data. Nous sommes tous en train de chercher la face de Dieu Kandi bien-aimé. twese Imana yaraturemye kugira ngo tuyihimbaze, tubane nayo, tugirane ubusabane nayo. Et Dieu nous a tous créés pour que nous puissions le louer, l'adorer et avoir de bonnes relations et une communion avec lui. Imana yo niyo kwizerwa ibihe byose ibihari ntijibura muri twebwe. Et Dieu est fidèle en tout temps, il est toujours là au milieu de nous. Ariko natwe nahacu ho gukora Et nous aussi, nous devons faire notre part kugira ngo tunezerererwe iyo Mana yacu. pour que nous nous réjouissions en notre Dieu. Rero twabwiwe ko tugomba kubana n'abandi amahoro. Et donc, on nous a dit que nous devons vivre avec les autres en paix. Nous devons avoir une bonne communion avec eux. ngo hariho umubiri umwe, Il y a un seul corps, hariho umwuka umwe, un seul esprit. nk'uko mwahamagariwe ibyiringiro kimwe Comme vous avez été appelés pour la même espérance, cyo guhamagarwa kwacu. qui est notre appel. Ngo hariho umwami umwe, Il y a un seul roi, hariho kwizera kumwe, il y a une seule foi hariho n'umubatizo umwe. et un seul baptême. Hakabaho n'Imana data wa twese usumba byose. Et il y a notre Dieu, le Père, qui est au-dessus de tout. Haleluya. Alléluia. Imana ibahe umugisha bene Que data. Dieu vous bénisse, bien-aimés. Uyu munsi nongeye kwibuka indi nkuru yanditse muri Bibiliya yagira ikidufasha. Aujourd'hui, je me suis souvenu de l'histoire qui est écrite dans la Bible qui pourrait nous édifier. Ndagira ngo tutarasenga ngo tubwire Imana yacu umunezero uri hagati muri twe. Et je voudrais qu'avant que nous puissions prier afin de communiquer notre joie à notre Dieu,
mbibutse iyo nkuru iri muri Bibiliya. Je voudrais vous rappeler de cette histoire. Yanditse muri Samweli wa mbere igice cya 25. Elle est écrite dans le premier livre de Samuel, le chapitre 25. Nge nyumvamo ubutwari bw'umudamu witwa Abigayeli. C'est une histoire qui parle d'une femme courageuse qui s'appelle Abigail. Yari umudamu wa Nabali. C'était l'épouse de Nabal. Uwo mudamu rero rwose yabaye intwari cyane. C'était une femme vraiment courageuse. Binkora ku mutima. Et ça a touché mon cœur. Umwami Dawidi ngo yari ahantu mu ishyamba. On dit que le roi David était quelque part dans la forêt ari kumwe n'ingabo ze, avec son armée. aza kumenya ko kwa Nabali bari ahantu bari gukemura ubwoya bw'inka zabo, intama zabo. Il a eu la nouvelle disant que Nabal et sa famille étaient quelque part en train de tondre leurs moutons. Nabali rero ngo yari umugabo w'umukire cyane uzwi mu gihugu cyose. Et Nabal était un homme riche et reconnu dans tout le pays. Amen. Amen. Amutumaho ati Nabali rwose abagaragu banjye bakeneye icyo kurya, bakeneye icyo kunywa, none ubishoboye wagira icyo baha. Et il a envoyé des messagers vers Nabal en disant mon cher Nabal, mon armée a faim et soif, et si cela t'est possible, s'il te plaît, envoie-nous quelque chose à manger. Nuko Nabali arabyanga, arabisuzugura, ndetse arenzaho n'ibitutsi ati se ngo mbiguhaye nkande kubera iki ko ari ibyanjye n'abagaragu banjye wowe utaruri mu mubare mbiguhaye. Et Nabal a méprisé le message de David. Et il a dit, de qui est-ce que tu te prends? Pourquoi est-ce que je devrais te donner à manger, à boire? Ce que j'ai est pour moi, ma famille et mes serviteurs. Je ne dois pas te donner quelque chose. Et David a été attristé par cette nouvelle. Et on a raconté cette histoire à l'épouse de Nabal. Et les serviteurs ont dit à Abigail, ton époux Nabal a refusé de donner quelque chose à manger à l'armée du roi David, alors que lui, il lui demandait humblement. Umugore abimenye arababara cyane, ajya gusaba imbabazi, aca bugufi, ashaka ibyo kurya bikwiriye abagaragu ba Dawidi, ashaka ibyo kurya byuzuye kuri buri kintu cyose, arabijyana ajya kugemurira David n'abagaragu. Et Abigail a été prise de tristesse, elle s'est humiliée, elle a prié pour demander pardon, et elle est allée réunir tout le nécessaire pour l'armée de David, à manger, à boire et des vêtements, et elle a apporté cela à l'armée du roi David. Et elle s'est humiliée devant David et elle a demandé pardon de la part de son mari. Et elle ne s'est pas plainte de son mari, elle ne l'a pas traité de fou ou d'insensé comme la Bible le traite, mais elle s'est humiliée devant David et elle a parlé de la part de son mari en utilisant de bonnes paroles. Et David a été pris de compassion et il a été touché, il a pardonné à la famille de Nabal. Et nous, bien-aimés, la Bible nous demande de vivre en paix avec tout le monde. La Bible nous demande de vivre en paix avec les gens, avec nos collègues de travail, avec nos voisins, avec les gens que nous fréquentons. Quand tu veux porter atteinte à la sécurité de ton voisin, tu deviens quelqu'un de mauvais. Tu fais une abomination.
La Bible dit, j'avais faim, j'étais en prison, j'étais nu et vous n'avez rien fait pour moi. ngo none nimugende sinigeze mbamenya. Et partez devant ma face parce que je ne vous ai jamais connu. Ariko hari abandi Yesu azabwira ati wanyitayeho nshonje, wanyitayeho mbabaye, wanyitayeho undi mu nzu y'imbohe cyangwa ngowe, rwose ngwino nguhobere uri uwanjye. Mais il y en a d'autres à qui Jésus dira, tu t'es occupé de moi quand j'étais malade, tu t'es occupé de moi quand j'étais en prison, tu m'as vêtu, tu m'as nourri, viens bon serviteur. Ngo abo bazibaza ngo ese twabikoze ryari. Et ceux-là demanderont, quand est-ce que nous l'avons fait, Seigneur? Ngo ariko igihe wabikoreraga umuto muri bariya ni jyewe wagiriraga. Et Jésus leur dira, quand tu le faisais pour le plus petit d'entre vous, tu le faisais pour moi. Muze twige kugira neza bene data. Et donc apprenons à faire du bien autour de nous. Ugirire neza uhuye nawe wese. Fais du bien ugomba à kugirira toute neza. personne que tu rencontres. Tube nk'umusamariya mwiza. Soyons comme le bon samaritain. Nusanga umuntu ababaye ari ku nzira umugirire neza mwene data. Si tu vois quelqu'un au cours de ton chemin qui est mal, qui a besoin de quelque chose, fais-le. Seigneur. N'ubu ubishoboye no kuba wamuvuza cyangwa kuba wamugira ikiguzi utanga kugira ngo agire amahoro akire, mwene data bikore. S'il t'est possible de faire quelque chose pour cette personne, de l'amener à l'hôpital, de payer quelque chose pour que cette personne se porte bien, fais-le, bien-aimé. Iyo niyo mibanire myiza tugomba kubana n'abandi duhuje dusenga kimwe, abandi duhuje uru rugendo rujya mu ijuru. Et c'est là la bonne attente ou les bonnes relations ou la communion que nous devons avoir avec nos bien-aimés avec qui nous prions ou qui prient dans d'autres églises de différentes dénominations. Tugomba kwihanganirana kugira ubugwaneza muri twebwe. Nous devons être patients et avoir de la tempérance et de la bonté en nous. Duhuje ubumwe. En étant dans l'unité. Turi mu mahoro. En paix. Amen. Amen. Kuko Imana yaturemye twese dushyiraho kugira ngo twamamaze ubutumwa bwiza. Parce que Dieu nous a créés et nous a placés sur cette terre pour que nous puissions annoncer la bonne nouvelle. Hari icyo Imana itwifuzaho ko tugeraho. Et Dieu attend quelque chose de notre part. Bariya yabahaye iyi vision. Certains, il leur a donné une telle vision. Abandi bahaye iyi vision. Et d'autres, il leur a donné telle vision. Nituzihuriza hamwe tuzaba tubaye twujuje umurimo w'Imana wuzuye, buzaba ari ubutumwa bwuzuye. Et si nous mettons nos visions ensemble et que nous travaillons à l'unisson, nous allons accomplir le projet de Dieu et ce sera un travail bien accompli. Twemerere umwuka w'Imana tuyobore twese. Permettons à l'Esprit de Dieu de nous diriger. Kandi ngo numara gukora uvuga uti mwami ndi igikoresho cy'imbura mu mazi, onyongera undi murimo nanone nongere ngukore kuko nakoze icyo nshinzwe gukora, icyo nategetswe. Et quand tu auras accompli ta tâche, reviens devant le Seigneur et dis, Seigneur, je suis un instrument inutile, voilà, donne-moi quelque chose d'autre à faire, parce que ce que j'ai fait, ce n'est rien d'autre que mon devoir. Ne sois pas pris d'orgueil, parce que si tu le fais, Dieu va te rabaisser. Ntuzatekereze ngo bariya basenga nabi, bariya ntago bari kumwe natwe, nimwiyizire iwacu hariya ntimuhage. Oya, buri wese Imana hari aho yamuteganyirije kuba no gukurira. Ne dis pas aux gens, ah, cette église n'est pas bonne pour vous, leur façon de prier n'est pas la bonne, venez chez nous, nous sommes les meilleurs. Non, parce que chaque personne, Dieu a prévu pour lui sa place dans telle église ou dans telle dénomination et il a prévu une bonne croissance pour cette personne dans cet endroit-là. Sois humble et respecte la vision des autres. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Nous allons élever une prière et nous allons dire à notre Dieu que nous voudrions vivre en paix et en joie. Dieu puissant, saint,
dore hagati muri ibi bihugu byacu wagiye ushyiramo amatorero anyuranye. Tu as placé différentes églises de différentes dénominations dans nos pays. Bamwe ugenda ubaha viziyo zinyuranye Et n'izo tu as turimo. donné différentes visions aux uns et aux autres. Ariko byose ni ukubaka ubwami bwawe. Mais tout cela, c'est pour bâtir ton royaume. Ndakwinginze ngo uzube hagati muri twebwe. Je t'en supplie, sois au milieu de nous. Komeza uduhe gukorera hamwe. Donne-nous à travailler à l'unisson. Uduhe kuzuzanya. Donne-nous à être complémentaires. Hanyuma tubashe mwami Imana kugera ku cyo waduhamagariye. Pour que nous puissions accomplir notre appel. Genderera bene data mu matorero atandukanye. Visite nos bien-aimés, nos frères dans différentes églises. Ni wowe ushyira viziyo na provision mu bantu. C'est toi qui donnes la vision et la provision aux gens. Ubaha umutungo ukwiriye kugira ngo babashe guteza imbere umurimo barimo bakora. Donne-leur tout ce dont ils ont besoin en termes d'argent pour qu'ils puissent accomplir leur appel. Abakeneye amazu yo gusengeramo bayahabwe. Ceux qui ont besoin de bâtiments dans lesquels prier, que tu leur accordes. Abakeneye ibikoresho byo kuguhimbaza no kukuramya babibone. Ceux qui ont besoin des instruments de musique pour te louer et t'adorer, qu'ils les reçoivent. Abagize icyo babura cyose kugira ngo umurimo wabo utere imbere mwamubabere igisubizo umunsi wa none. Que tous ceux qui ont un quelconque manque reçoivent une réponse de ta part aujourd'hui. Oh haleluya, turagushimye tugushyize hejuru mu izina ryera rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Nous te Amen. rendons grâce, nous t'élèvons et nous te remercions. Dans le nom de Jésus, nous avons prié. Amen. Amen. Amen.